ariko ikipe y'isanzwe nganga ifite ibibazo ikipe y'isanzwe nganga ifite ibibazo ikibazo cya mirase cyarabaye ariko habaye communication itaragenze neza ubu ngubu rero tuzajya dukoresha inzira turakoresha twagiranye amasezerano n'abantu bafite mirase batandukanye amahopitari n'amasate de sante bose turabahamagara kugira ngo tutazongera kuba muri iyo rero twagiye kugira ngo iyo tubahamagaye bose bataza rimwe tuyisubizayo ariko tukazishyura ni ibintu iyo umugabo yaguye mu cyo ntazigomba kabisa tukuri abafana nta kuri bafite kandi muri make iyo abona abafana nka bariya ntabwo baba tubita abafana ni abantu bo gusakuza ntabwo tubita abafana kuko ntabwo waba uri umufana ngo umutoza atsinde ukomeze umutoza ni ikinyabupfura gikeya n'utagira ubwenge dufite n'abafana bameze nk'abasazi niba umuntu niba yatsinze ugatuka koce uwo mufata nk'umugore w'umutwe ntabwo ari umufana kandi muri make abafana nemera ba etenseri uzana amafaranga ashobora kwita bakaba abafana ibingibi vuba turusha iherezo ni ikihe kuko nta muntu uzana umufana muri etenseri adashyiramo amafaranga niba uri umufana ashyiramo amafaranga ubona ibyo usakuza niba umuntu yatsinze ukamutuka murabona neza atarimo ikintu niba umuntu yatsinze yamara gutsinda bakamutuka kuriya urumva bishimishije nta kintu uri kumvamo ubushinjwe gutahare tuzazana polisi igifata abantu banyweye amatabi n'ibimoga ihariye ko ntabwo umuntu muzima yakora ibintu nka biriya ngo tubyihangane nta muntu utihanganira niba umuntu adafite amafaranga bashyire muri etenseri ntabwo ushobora ndagira ngo abafana b'abasazi muri etenseri tugiye kubaca abafana b'abasazi tugiye kubaca yatsinze ukamutuka murabona neza atarimo ikintu niba umuntu yatsinze yamara gutsinda bakamutuka kuriya urumva bishimishije nta kintu uri kumvamo ubushinjwe gutahare tuzazana polisi igifata abantu banyweye amatabi n'ibimoga ihariye